Reka twifuze gukomeza kugira ibihe byiza rero mwese dukomeje kubana nshuti za radio ndetse na televiziyo isango star mu rusange twizere ko aho muri mukomeje kugira ibihe byiza turaje rero muri aya masaha kugira ngo tubane ikiganiro cy'uyu munsi aho tugiye kugira byinshi tuza kuba tuganiraho ndetse namwe mukaza kugira uruhare muri iki kiganiro ariko kikaba ikiganiro n'umundikije kigenewe kugira ubukangurambaga gikora ndetse kigamije no kugira ubuvugizi gikora bugendanye n'ubundi no gukomeza kwita ku bana gukomeza kwita kuri bwa burenganzira bwabo ndetse na ya mibereho yabo ariko byose turebera hamwe ibigendanye n'uruhare rwanjye uruhare rwawe uruhare rwa buri umwe wese mu kurinda umwana mu kurinda ihohoterwa rimukorerwa ariko bigendanye n'ihohoterwa rikorwa ariko rishingiye ku gitsina ni ukuvuga ngo abasambanya abana cyangwa se abakora ibikorwa nk'ibyo ngibyo bitemewe cyangwa se bitanakwiriye hari icyo uyu munsi tugiye kuba tuganira kigendere muri iyo nzira ariko kigamije nanone kujya mu mujyo mwiza kandi umujyo ukwiriye wo kurebera hamwe mu by'ukuri uburyo ki ibi byaha byakumirwa cyangwa se uburyo ki ibi bitakomeza kugenda biba hirya no hino murabizi rero yuko ibyaha bigendanye no gusambanya abana hirya no hino byakomeje kugenda bigaragara yuko hari abakuze bahohotera abana hari abafite imiryango runaka nayo ubwayo ishobora kugira ibigendanye no guhishira abahohoteye abana hari ndetse na bamwe mu miryango runaka dukomokamo nabo usanga baba aba mbere cyangwa se nabo ubwabo baba bamwe mu bahohotera abana ariko muri iryo hohoterwa tuza kugarukaho uyu munsi rikaba ryahohoterwa rishingiye ku gitsina muri rusange ndetse ubwo n'abasambanya abana turaza kubirebera mu ishusho ngari tuze kureba ku bigendanye n'ibyaha ndetse n'abakora ibyo byose bahanishwa iki cyangwa se barabwirwa iki cyangwa se baranaburirwa kuki muri iyi minsi muri gahunda zikomeje kugenda zikorwa hirya no hino akaba ariyo mpamvu rero kuri ubu ngubu muri studio za radio ndetse na televiziyo isango star dufite abatumirwa tuza kuza kubana nabo bamaze kugera ahangaha ndetse baza no kuza kutwibwira tukaza kugenda tuganira byinshi bitandukanye rero kuri bo muri rusange ngira ngo rero muri studio nk'uko tugiye gutangirana nabo n'ubundi ndetse tukaza no kubana bakaza kudusobanurira byinshi ariko nawe aho uri uraza kuza kugira uruhare muri iki kiganiro uze kuza kuduhamagara ku murongo wacu wa telefone nk'uko bisanzwe kuri 0785 83 2662 ushobora no kuza gukoresha kandi na Facebook yacu ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga zose za Isango Star muri rusange yaba ari kuri Instagram yaba ari kuri Twitter yaba ari ndetse no kuri Facebook nawe uraza kugira uruhare ndetse ushobora no kuba n'umwe mu bakomeje kugenda babona cyangwa se babona hari hohoterwa rikorerwa abana cyane cyane iryo rishingiye ku gitsina gusambanya abana n'ibindi nawe uraza kuza kuba waduhamagara ushobora no kuba ufite n'ubuhamya cyangwa se n'ikintu na kiza cyaba nk'inyunganizi muri iki kiganiro uraza kuza kutubwira ni ikiganiro ugiye kugezwa na Cedric Shimweza ariko banakubwiye ko mfite abatumirwa muri studio za radio ndetse na televiziyo isango star reka duhere iburyo bwanjye batangire batwibwira ahasigaye tuzi no gukomeza rero tugenda tuganira kuri byinshi tugiye kuganiraho kuri iyi ngingo ikaze murakoze nitwa Kanimba Nadia umuhuzabikorwa w'amaje Nyarugenge twishimiye kukwakira Kanimba na byanga ni kongera ngo si ubwa mbere tubanye n'ubundi biganza tubana hanyuma tugakomeza murakoze nitwa Mugiraneza Abel nkaba ndi umuhuzabikorwa w'amaje mu karere ka Kamonyi murakoze nitwa Mukeshimana Ellen yego nkaba ndi umushinjacyaha urwego rw'ibanze rwa Nyarugenge ariko by'umwihariko nkaba ni perezida wa komite mpuzabikorwa y'urwego rw'ubutabera ku rwego rw'akarere tubahe ikaze rero muri iki kiganiro ngo mwese muri rusange reka duhere kuri Nadia turimo tuvuga ku bigendanye rero n'ibi byaha bigendanye no gusambanya abana muri rusange umuntu yumvishije maje kumva uburyo mwese muhuriye mu kintu gisa n'amategeko ubundi icyaha cyo gusambanya abana twavuga ko ari icyaha bwoko ki mu byaha bikorwa cyangwa se mu bimaze kugaragara bigenda bikorwa mu Rwanda murakoze nk'uko muri presentation twabivuze hano twaje nka komite mpuzabikorwa z'ubutabera twaje mu kiganiro gukangurira abantu kwirinda ihohoterwa iryo ari ryo ryose rishingiye ku gitsina ndetse murabona nk'uko mwatangiye mubivuga hariho
uburyo abana bari basambanwa biri ku rwego rwo hejuru twaje kuganiriza abantu tubakangurira kurwanya iryo ihohoterwa iryo ryo ryose ndetse nuko gusambanya abana tukababwira imboga ikibi cyabyo tukababwira icy'amategeko ateganya ndetse n'ibihano ndetse tukanakangurira n'abantu kubivuga no kubivuga hakare no kubyirinda no kurinda abana bacu ni muri urwo rwego turi hano rero nka komite turi komite ya Nyarugenge na komite ya Kamonyi rero nkuko wari ubivuze icyaha cyo gusambanya abana kiri ku rwego rwo hejuru cyane ariko hari igihe umwana turavuga umwana iyo tuvuze umwana ubuntu umwana uri munsi y'imyaka 18 uwo mwana rero umuntu wese wamukoresha imibonano mpuzabitsina aba ari icyaha yego baba babyumvikanye baba batabyumvikanye uburyo bwose waba umukoresheje imibonano mpuzabitsina ni ugusambanya umwana yego waba wanamusambanije se cyangwa wamukorakoye ibyo byose ku buryo itegeko rihari kugira ngo rirengere umwana rimurinde umuntu wese wamuhohotera umuntu wese wamusambanya cyangwa se umuntu wese wamugirira nabi rero procureur araza kudufasha nyuma ariko tumaze gutanga kino kiganiro kijyanye n'ihohoterwa ndetse n'icyaha cyo gusambanya abana ubona kimaze gufata indi ntera dukangurira ababyeyi dukangurira inshuti abaturanyi abayobozi b'inzego z'ibanze kwa mudugudu hariya hasi kutareberera ibi bintu kuko ni ibintu bikorerwa ahantu hagaragara nako muri sosiyete umwana iyo umuntu atangiye kumwimenyereza abantu bari hafi aho bashobora kubibona rero niyo mpamvu twaje hano kugira ngo dukangurire abantu bose kurinda uri umwana kurinda umwana yaba ari abo ngabo bamushukisha utuntu tw'amafaranga se utuntu bamugurira kumutembereza se cyangwa iki kubasohokana hari abana bavumbuka ugasanga abantu banabasohokanye ukangurira bariya abantu b'ama hotel b'ama restaurant cyangwa umuntu uwo ari we wese ubona umwana ari kumwe n'umuntu yaba ari mu nzira izo arizo zose gutinyuka kubivuga no kubimenyesha hakiri kare kugira ngo turengere umwana ubundi ahangaha sinzi na procureur atubwira kugira ngo bize gusobanuka neza abantu baze kumenya gutandukanya icyo turi bwite icyaha cy'ubusambanyi se cyangwa no kwaguhohotera kuko wenda icyaha cy'ubusambanyi gishobora no kuza n'ubundi bigasa n'ubundi bikomeje gushyira abantu mu bujijo nk'ubusambanyi bugendanye na bya byaha tuzi bigendanye no kwemera muri bibiliya n'ahandi ariko wagira mu nk'ihohotera n'ubundi risanzwe rivugwa guhohotera umwana ukiri muto kumufata ku ngufu nabwo wenda ugasanga ukundi umuntu ashobora kuza kubyumva amahangaha biraza kuza guhura gute procureur murakoze iyo bavuze icyaha cy'ubusambanyi ntabwo baba bashaka nk'uko ingingo ya gatanu y'itegeko nimero 69 2019 ku itariki ya 8 ukwezi kwa 11/2019 yaje ihindura itegeko nimero 68/2018 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange iyo bavuze icyaha cy'ubusambanyi baba bashaka kuvuga imibonano mpuzabitsina y'umuntu washyingiwe ufite isezerano ry'ubushyingirwe akayikorana n'undi muntu batasezeranye icyo gihe aba ari ubusambanyi yego ariko nituza kwinjira mu cyaha cyo gusambanya umwana turaza kubona ko iyo nta nubwo ari imibonano mpuzabitsina isanzwe icyo gihe ubwo tugiye kugera ku byo Nadia yababwiye ni ingingo ya 4 y'iryo tegeko tumaze kuvuga
yaje hindura kandi yuzuza ingingo y'ijana na mirongo itatu na gatatu yo ivuga ko igikorwa icyo ari cyo cyose gikorewe umwana hari igikorwa cyo gushyira igitsina mu gitsina cy'umwana uko ni ugusambanya umwana igitsina ugishyize mu kibuno cy'umwana cyangwa se mu kanwa ni ugusambanya umwana ushyize urugingo urwo ari rwo rwose washyira ino washyira mu gitsina cy'umwana cyangwa se mu kibuno nabyo ubukoze icyaha nabwo ubusambanyije umwana cyangwa se ikindi gikorwa icyo ari cyo cyose wakora ku mubiri w'umwana ugamije kwishimisha ni ugusambanya nabyo umwana bityo rero aha twaje gukura urujijo abantu bafite yo kuvuga ngo ntabwo ninjije igitsina cyanjye mu cy'umwana bityo ntabwo nasambanyije umwana niba uri gukora ibi bikorwa tumaze kuvuga ku muntu utarageza ku myaka cumi n'umunani y'amavuko ubwo ni umwana wamukora ku gitsina ugamije kwishimisha umukorakora umukora ku mabere ugamije kwishimisha biterwa n'icyo wari ugamije icyo gihe ubusambanyije umwana ariko ubusambanyi hazamo ya myaka y'ubukure hakazamo n'uko umwe mu bari gukora icyo gikorwa afite isezerano ry'ubushyingirwe kandi akaba ari gukora iyo mibonano n'uwo batashyingiramo hanyuma se kuri izo ngingo uko nk'uko uzisobanuye aha ngaha hashobora kuzamo urujijo gatoya kugira ngo bisobanuke hari ababyeyi bamwe na bamwe tuzi bakunda gufata inshingano zabo rimwe na rimwe ku bana babo bakaziharira abandi bantu bashobora kuba mu miryango yabo bashobora kuba abakozi bo mu rugo bashobora no kuba no mu bundi buzima ubwo aribwo bwose kandi iki gihe ukaba wasanga wenda nk'icyo turi kwita ihohoterwa cyangwa se gusambanya umwana usanga wenda umwana arabikorerwa ariko ntibizwi cyangwa se n'ababikora wenda bashobora kuba batazi ko bari gusambanya umwana bakabikora wenda nk'uko tuvuga ngo umuntu ngo ni isuku cyangwa se no gukaraba umwana no kugira gute ejo se ejo n'ejo bundi wenda hatazagira n'ababigonganira n'umubyeyi avuga ati umuntu runaka yansambanyirije umwana kandi wenda ari indi mirimo yamuhaye aho ngaho ho hakorwa atansi ingana gute kugira ngo uko hakurikiranwe niba umuntu koko yakoze icyaha cyo gusambanya umwana cyangwa se koko yarimo afasha umubyeyi mu nshingano ze zindi murakoze ubundi ubusanzwe umubyeyi ku mwana nubwo ababyeyi basigaye bafite inshingano nyinshi ndetse zikaba zituma badakurikirana abana babo neza ariko ntawe akagombye gusimbura umubyeyi kumenya umwana we mu gihe akiriho niyo mpamvu rero niba ufite nk'umukozi w'umuhungu akaba ari koza umwana ntabwo uwo mubyeyi yakagombye gufata uwo mwana we nk'umukobwa ngo amuhe umwana w'umuhungu cyangwa umusore cyangwa umugabo byaterwa n'umukozi afite ngo amumwogereze abataye inshingano muri uko rero kumwoza nibwo ashobora kugenda akorakora ku gitsina muri icyo gihe atakaza inshingano zo kumwoza nubwo bitagakwiriye kuba uri umubyeyi ufite umwana ukamuha uw'ikindi gitsina n'abana b'abahungu nabyo ni uko bikurizamo ko agenda amumenyera bikarangira akoze bino bikorwa agamije kwishimisha icyo kintu kigomba kuzamo agamije kwishimisha ishimisha mubiri aho niho hatandukanira uburyo yaba amwoza bisanzwe wenda nta n'ubushake afite bwo kumusambanya ariko iyo akoze ibi bikorwa noneho agamije kwishimisha iyo ibimenyetso bigaragaye ni icyaha cyo gusambanya umwana hanyuma reka tukene kuri abeli gatoya nawe tuba dufite muri studio kandi umwe mu bafite nawe uburyo ushobora kuza kugira byinshi ubusobanuro cyangwa byinshi biza kuza kumvikana neza
kenshi na kenshi usanga ibi bigendanye n'ihohotera cyangwa se gusambanya abana bivuzwe bigaruka cyane ku gusambanya abana bakobwa abana bakiri bato ariko bikibanda ku bakobwa cyane ese nuko nta n'ihohoterwa ari baho cyangwa se kuguhohotera no kugusambanya kuba ku bana b'abahungu nakoze nkuko bivuze mu myumvire y'abantu iyo bavuze ihohoterwa rishingiye ku gitsina akenshi duhita dutekereza ko ari igitsina gore yego cyangwa se niba ari n'umwana wahohotewe tukumva ko iryo hohoterwa rikorerwa umwana w'umukobwa ariko imyumvire nk'iyo ifite aho ishingiye nko muri statistique dufite usanga nyine igitsina gore aricyo kibasirwa cyane n'iryo hohoterwa niba ari abana bahohotewe usanga nyine aba bakobwa aribo benshi niba ari irindi hohoterwa ryakorewe umuntu mukuru ugasanga uw'intege nke wagaragaye wakorewe ihohoterwa ari umugore ariko ibyo ntibisobanuye ko no ku bagabo wenda mu ihohoterwa twavuze rya rusange badakorerwa ihohoterwa haba ari mu ngo cyangwa n'ahandi ariko n'icyaha cyo gusambanya abana umwana w'umuhungu nawe arasambanwa ntabwo itegeko ryavuze ku mukobwa gusa ngo ryirengagize umuhungu iyo bavuze umwana uri munsi y'imyaka 18 n'abana b'ibitsina byombi ntabwo ari umukobwa wenyine n'umuhungu buriya arimo ku itegeko ribivuga hanyuma nandi reka tujye ku ishusho rusange noneho kuko turimo turumva noneho uburyo ryahohoterwa iryo ari ryo mu myaka yashize hari uburyo ihohoterwa ryari riri hari uburyo ryakorwagamo noneho twageze no muri bya bihe kenshi abanyarwanda twari dutegereje byitwa vision 2020 wenda hamwe n'abahumvaga ko imyumvire ishobora kuzaba yarahindutse iryo hohoterwa se ryaracitse wenda ntawe ugifata umwana ku ngufu ntawe ugisambanya umwana kuri ubu ngubu byo bihagaze gute ese amategeko yabivugaho iki murakoze nashakaga gusobanura kugira ngo abantu babyumve neza ku bijyanye n'ihohoterwa icyo ari cyo ihohoterwa rishingiye ku gitsina yego ihohoterwa rishingiye ku gitsina ubundi ni igikorwa icyo ari cyo cyose ukorera umuntu haba ku mubiri haba ku mitekerereze ye haba ku mutungo haba ku gitsina ukabikamuvutsa uburenganzira bwe yego nibi twavugaga byo gusambanya abana no gusambanya abantu ku ngufu nabyo biri mu ihohotera yego no gukubita biri mu ihohotera n'irya rindi ni ihohotera rishingiye ku mubiri gukubita umuntu kumukomeretsa ibijyanye rero no kubitekerereze ni rya hohotera ku mitekerereze y'umuntu ukaba wamutuka ukaba wamumenasa ukaba wa kumutesha agaciro kumubwira amagambo mabi amusesereza ku mutungo rero naho ribaho kuko hari igihe umuntu akuvutse uburenganzira bwa ku mutungo kubera kuri igitsina runaka yaba ari umugore cyangwa se yaba uri umugabo rero icyo gihe nabyo biba biri ihohotera rishingiye ku gitsina hano ntabwo uvuga ngo urebye statistike nk'uko Abel yarabisobanuye usanga ahanini umubare munini w'abahohoterwa usanga ahanini ari abadamu cyangwa se igitsina gore n'abana ariko n'abagabo barahohoterwa nk'uko amakuru umaze iminsi uyumva hari amakesi ahari uba usanga umugore yahohoteye umugabo we se yamukubise yanamwishe ibyo birahari rero iri hohoterwa iryo ari ryo ryose rirahanwa hari itegeko rihana ihohoterwa ndetse nk'uko madame procureur yari amaze kubisobanura hari n'ibihano hari n'ibihano biteganijwe ku muntu wese ukora iri hohotera maze kubasobanurira haba ku mutungo haba ku mitekerereze haba ku mubiri haba ku gitsina bitewe n'icyo uri cyo nimba uri umugore igitsina gore se cyangwa uri igitsina gabo rero ku bijyanye n'itegeko ninjiye gatoya ku
kubijyanye n'iri hohoterwa nashaka nari mbisobanuye gato kugira ngo tubitandukanye tuze ni ikiganiro cyacu urumva kirimo turaza gufokasinga cyane kubijyanye no gusambanya abana iki cyacyo gusambanya abana ubonacyo kimaze gutera indi ntera cyangwa ufata indi ntera ndetse tunafokasinge kubijyanye n'aya makimbirane turo tubona mu ngo muri iki gihe akubiranyije iri hohoterwa twavuze kugira ngo tuze kushishikariza abantu kubirwanya ndetse tubanabagaragarize icy'amategeko ateganya kuri byo tunabwira abantu ko umuntu ari we wese nta uri hejuru y'amategeko nta wumva ko agomba kuvutsa uburenganzira umuntu kubera ko ari igitsina runaka kubera ko ari umugore se cyangwa se kubera ko ari umuhungu ibyo nicyo twaje kukangurira abantu tuza procureur nawe araza kuza kudufasha nanone atubwire kubijyanye n'ibihano biteganijwe ese iyo umuntu yahohoteye umuntu ahanishwa iki ese umuntu yasambanije umwana ahanishwa iki kugira ngo abantu babyumve ntibumve ko ari ibintu gusa umuntu akora nta hanwe turi mu gihugu kigendera ku mategeko kandi buri muntu wese agomba kubahiriza amategeko akigenga ubwo ngira ngo nacyo twahita tujya hano procureur kadufasha gusobanura wa mugani kuri ibyo bihano kugira ngo n'udukurikiye yumve nawe amenye wa mugani ry'ahohotera yakoze cyangwa se kwa gusambura umwana yakoze ahanishwa iki bigenda bite muri kuri bituramburire murakoze ku cyaha cyo gusambanya umwana ubundi abana barimo ibice bibiri hari umwana utarageza ku myaka 14 y'amavuko yego hakabaho n'undi ufite imyaka 14 y'amavuko ariko utarageza ku myaka 18 itegeko rero muri iriya ngingo ya kane twavuze umuntu wakoze biriya bikorwa yego kwavuze bigize icyaha cyo gusambanya umwana akabikorera umuntu cyangwa se uriya mwana ufite imyaka 14 y'amavuko ariko utarageza ku myaka 18 ahanishwa igihano cy'igifungo cy'imyaka kuva kuri 20 kugeza kuri 25 ariko niba akoze biriya bikorwa cyangwa se asambanyije umwana utarageza ku myaka 14 y'amavuko muri icyo gihe igihano kiba igihano cya burundu iyo atarageza ku myaka 14 y'amavuko noneho rero n'umusambanyije bikamuviramo indwara idakira ubumuga nawe ni igihano cya burundu igifungo cya burundu ikindi hari ababyeyi bamwe na bamwe bajya bakunda guhishira igikorwa cyabaye wa mwana agasambanywa mu rwego rwo kubihisha bagafata wa muntu bamusambanyije bakamumuha ngo babane nk'umugabo n'umugore nabo ngo ajye kumurera yamusambanyije ari mu rwego rwo kubihishira bakamumuha ngo najye kubana nawe nk'umugabo n'umugore wa mugabo rero cyangwa se wa mugore byaterwa n'uwakoze icyo cyaha ashobora kuba ari umugore umuntu w'igitsina gore wujuje imyaka y'ubukure wafashe umwana igitsina gabo icyo gihe niba bamumuhaye ngo bajye kubana nk'umugabo n'umugore nanone igihano kizaba burundu aho rero birumvikana ko iki cyaha cyo gusambanya abana gifite uburemere ari naho kangurira abantu ko ikintu cyose bakoze bakagombye gutekereza no ku ngaruka niyo mpamvu mu kuvuga ibihano murumva ko imyaka 25 na burundu
nibyo radiya hoza avuga hari igihe umwana yafite imyaka 15 17 ukabona ni inkumi pe cyangwa ni umusore ukagira ngo arakuze ukajya gukorana nawe imibonano mpuzabitsina wakagombye kubanza gutekereza ukamenya neza uwo muntu nubwo atari umuco kandi ukamenya ko ubushake bwe niba ari umwana nta kuvuga ngo yari yabinyemereye nta bwumvikane bw'umuntu bw'umwana ntacyo rero byarengera umuntu mu kuvuga ngo yari yanyemereye ko dukorana imibonano mpuzabitsina iyo habayeho si urwo rujijo kandi wenda ko nubwo turi kubivuga n'undi wenda bibabaho hakabaho umuntu ushobora kubona umwana w'umukobwa kubwo kubw'igikurira afite kubw'ingano afite nk'uko nadeshyize kubikomozaho icyo gihe umuntu nawe akisanga yaguye muri uwo mutego w'umwana mu by'ukuri utujuje imyaka y'ubukure aho ngaho harebwa iki hakorwa iki nibyo twaje gukangurira abantu ubundi imibonano mpuzabitsina dushyize no mu muco ni yakagombye gukorwa hagati y'abantu bashyingiranwe baziranye ariko aho tugeze ibihe bisa nk'ibyahindu igihe rero uzapfa gukora gusa utazi neza uwo muntu imyaka ye uzagwa muri kiriya cyaha wakagombye gushishoza kuri buri gikorwa cyose kijyanye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina kijyanye n'uko busambanyi ukabanza ukamenya imyaka y'uwo muntu naho ubundi umwana mu rwego rwo kumurinda ni ukumwirinda kuko kumuhohotera ukoresheje iriya mibonano uba winjiye muri gereza yesu umwana wagaragaza yuko koko ubwo bwumvikane bwabayeho kandi byari ibyifuzo by'izo mpande zombi ebyiri ari uwo nguwo wiswe ko arimo yahohotera umwana ari n'uwo mwana kandi twe ko arimo yahohoterwa covid nibyo twahoze tuvuga ko mu bigize icyaha muri rusange harimo icyo gikorwa umuntu aba yakoze hakabamo ko giteganywa n'amategeko kigahanwa n'amategeko hakaba n'ubushake bwa nyiri ukugikora ku byaha rero bikorewe umwana kuvuga ngo yari yabyemeye ubushake bw'umwana ntacyo bukurenganuraho ni hahandi urahanwa kuko umwana ni umwana ntabwo kuvuga ngo yanyemereye byagira icyo byungura uwamuhohoteye ngo twari twumvikanye hanyuma hari sinzi nta nyuma dushaka kuza nk'ugira icyo wongera mbere ko dukomeza no kuri Abeli ibi ni ibintu bishoboka kuba bijya bibaho ariko nanone ni nacyo gitumye wenda muri hano kugira ngo n'ubukangurambaga bubeho abantu bakiri muri uru rujijo rwo kuba umuntu yibwira ngo ahanga umwana w'umukobwa asengura kadamu niba yabarengeje iyi myaka ariko nzagira uburyo nsobanura nzagira uburyo ntwara ibi bintu nyuma akazisanga yaraguye muri uyu mutego hanabwirwa iki murakoze nibyo koko nashakaga kugira icyo nongeraho itegeko rirengera umwana ubundi umwana ubwo bushobozi bwo kumvikana ntabwo afite rero itegeko riramurengera nimba umukoresheje imibonano mpuzabitsina kuva ari umwana ntabwo mushobora kumvikana ni ukuvuga ngo mwaba mwumvikanye mwaba mugize gute n'icyaha cyo kumusambanya nta bwumvikane buriho nta bushake bw'umwana kuko nta bushobozi afite bwo kumvikana n'umuntu mukuru kuba yamukorera cyangwa bakumvikana gusambana cyangwa se gukorana imibonano mpuzabitsina nicyo rero nashaka gusobanuriraho abantu madame Irene yarabivuze neza nimba ugiye gukorana umuntu n'imibonano mpuzabitsina n'umuntu uwo muntu wakagombye kuba umuzi gusa imyaka ye mwabyumvikanyeho kandi koko ari mukuru kandi nawe ubihagazeho ko ari mukuru ibyo ni ariko nanone twibuka ko iyo ugiye gukorana imibonano mpuzabitsina ufite urugo warashatse nabyo biba icyaha ni ubusambanyi nacyo ni icyaha yego noneho icyo tugarutse rero noneho ku mwana ubwo yari umuntu mukuru n'umuntu mukuru ashobora gusambanywa ku ngufu
batabyumvikanye n'umuntu nabyo birahari kandi n'itegeko ni icyaha kandi n'itegeko rirabihana gukoresha umuntu imibonano mpuzabitsina nta bwumvikane bwabayeho ni naho bitandukanira n'abantu iyo umuntu mukuru arengeje imyaka 18 mukaba mwaryamanye mwabyumvikanyeho nta cyaha kirimo kuko mwabyumvikanye kandi muri bakuru iyo rero ku mukuru rero naho uyu musambanije mutabyumvikanye cyangwa ukamukoresha ukamusambanya cyangwa se ukamukoresha imibonano mpuzabitsina ku ngufu icyo gihe nacyo ni icyaha ariko aho bashaka itegeko risaba ko wa muntu agaragaza ko koko batari babyumvikanyeho icyo gitegeko ari uko ribireba uko akoresheje imbaraga uburyo yamukoresheje iyo mibonano uko yamufashe itegeko abagenzi icyaha bareba hari nuze bareba facture bareba cyangwa se indice bareba ko uwo muntu yamusambanije ku ngufu ku mwana rero mwaba mwumvikanye mwaba mutumvikanye ni icyaha yego itegeko riramurengera hanyuma abeduvugije ko bamaze kugenda bitubwira biragaragara ko yaba ari ku ruhande rw'ibihano madanyene yatubwiye cyane nadi amaze kutubwira bigaragara ko ibintu ibihano byazamuwe cyane hari sinjyase bikajijwe byashyizwe imbaraga cyane kubera iki ni ukubera ubwiyongere bw'ihohoterwa ryakomeje kugenda riba cyangwa ni uburyo kugira ngo abantu barikumire ritaraba ibyo uvuze byose nibyo nabyo ibihano bijya kongerwa nabyo byarebweho hari uburyo uburemere bw'icyaha umwana akwiye kurengerwa mu buryo ubwo ari bwo bwose umwana ni u Rwanda rw'ejo akwiye kurengerwa uburenganzira bwe bukaharanirwa kugira ngo tukumire uwo ari we wese washaka kumuhohotera kuba rero ubwabyo guhohotera umwana cyangwa se kumusambanya ari icyaha kiremereye bigomba kujyana n'igihano kiremereye noneho ibihano byari biriho kuba byari biri munsi y'ibiriho ubu ngubu n'ubundi icyaha kigakomeza kikazamuka ubwinshi bw'ababikora bukiyongera ni izo ngamba zo kugira ngo tubikumire ibihano bikazwe byongerwe kugira ngo byibuze bica intege bigerageze guca intege n'ufite gahunda yo guhohotera umwana ibyo rero ni zimwe mu ngamba zagiye zifatwa kugira ngo icyaha cyo guhohotera abana kitakomeza kugira intera ndende by'amahirwe wenda cyane acika byaba ari amahirwe ariko ni uburyo bwo gukumira abo babikora kugira ngo byibuze bagere mu bwoba bw'ibyo bihano bareke kuhohotera abana ni uburyo bwo kubakumira ariko rero tuza no kugaruka no ku kindi gice wenda madamu Polikire aradufasha nabwo kugira ngo mu kanya tuza no kujya mu bitekerezo by'abantu neza kuba byabonetse ni amategeko bigaragara ko ahana abasambanyije abana bigaragara ko hari n'ubukangurambaga muri gukora ariko hari iterabwoba rishyirwa kuri abo bana basambanyijwe rimwe na rimwe ugasanga umuntu wo mu muryango se n'ababyeyi nabo ubwabo bakazamo umwana agahohoterwa nk'uko kose ariko bakamubwira bati uzibeshya ubivuge uzibeshya ugire uwo ubibwira uzambona nzakora ibyo nzagenza gutya na gutya rimwe na rimwe ugasanga ibyahohoterwa muriho mu Rwanda na kwa gusambanya abana niho bikorwa mu bukangurambaga ubu amakuru ntimuyabona kubera ko hari iterabwoba ryakorewe kuri abo bana kandi uwo mwana niwe ki cyangwa se niwe muntu wa mbere wo kuvuga wo gutinyuka kurivuga aho ngaho hakangurirwa cyangwa se hafashwe iki kugira ngo abo bana nabo cyangwa se n'abadukurikira bashobora kuba barahuye naryo batinyuke kuvuga murakoze abana koko bamwe bashyirwaho iterabwoba cyane y'ababyeyi babo bamenye ko basambanyijwe kandi bagasambanywa n'abantu akenshi batontoba mu ngo zacu abantu bo mu miryango cyangwa se umuntu ufite uko ameze w'umukire akaza akagusambanyiriza umwana kubera inyungu bifitemo udashaka ko wa muntu ahanwa ukamushyiraho iterabwoba kugira ngo atabivuga mu bijyanye rero n'ubukangurambaga nibyo turimo kandi twanagiye tubivuga henshi aho twagiye duhura n'abantu batandukanye tugahura n'abavuga rikijyana ni uko mu mashuri aho abana bajya kwiga
cyangwa no mungo abana mu ishuri abarezi babo bajye babwira iki kintu kavuga bati umubyeyi nagushyira itera bwo ubuzima n'ubwawe hari igihe umuntu azaba yatuteye indwara yandura icyo gihe uzabivuge uzareba uwongorera umuturanyi cyangwa iki kuko ubuzima n'ejo hawe hazaza ubu rero gutanga ibiganiro hari n'abana badukurikiye kandi wenda koko bashyizweho n'itera bwo niyo mpamvu baramutse badukurikiye bamenye ko ejo hazaza arahabo abo babyeyi nubwo bashyiraho iterabwoba ariko ko ubuzima ari ubwabo kandi n'ababyeyi nubwo bashyiraho iterabwoba nabo turabakangura kugira ngo birinde guhishira niho guhishira umurozi akakumara ku rubyaro niyo mpamvu rero twaje hano kugira ngo dukangurire buri wese umwana umubyeyi kuvuga iki kintu kuko niba umwana ari we Rwanda rw'ejo ari we igihugu umuryango utezeho ejo hazaza heza yakagombye kurebwa akitabwaho akarindwa ikintu cyose cyatuma atabaho yisanzuye agira ubuzima bwiza iryo terabwoba rero abo babyeyi ntibakagombye kureba inyungu y'ako kanya yantiteranya n'umugabo n'umuntu w'umugabo wanjye uba hano wansambanyirije umwana yiteranya n'uriya muturanyi ufite amafaranga wansambanyirije umwana kuko azajya aduha ibyo turya ibyo byose ababyeyi babyibagirwe bamenye ko umutungo wa mbere w'umuryango ari umwana ko twese dufite inshingano zo kumurera neza mu rwego rwo kugira ngo tuzagire imbere heza hanyuma se umwana udukurikiye we aka kanya cyangwa se n'umujene waba afite uburyo ki yahuye n'igihohoterwa bitaza kurangirira hano abuze ati nkeneye ubufasha yagana he murakoze hari inzego zashyizweho kugira ngo umuntu nahura na kino kibazo ese nagana he nk'uko wari ubibajije hari RIB irahari ishinzwe kugenza ibyaha ikugezaho ibibazo byawe ikacyakira ikagenza ibyaha igakora iryo perereza hari urwego rw'ubushinjacyaha madamu Elena ahagarariye ariko hari na Isange One Stop Center yashyizwe muri ku bitaro bya buri karere shishikariza abantu rwose ko mu gihe abantu umuntu ahohotewe akubiswe asambanijwe cyangwa se yafashwe ku ngufu kwihutira kugana hariya ahantu kuri Isange One Stop Center kubera ko serivisi zose tuvuze iyo ugezeyo uzisangayo usangayo umuganga uri bukwiteho usangayo umugenzacyaha uhita ugenza icyo cyaha ako kanya usangayo umukansera ugufasha ku bijyanye n'ihohoterwa wahuye naryo akakuganiriza usangayo n'umunyamategeko na maje ijyayo kwakira ibyo bibazo bijyanye n'ihohoterwa muri Isange ikagufasha ku buryo utanga ikirego cy'indishyi muri icyo kirego cy'inshinjabyaha cyabayeho muri icyo cyaha cyakozwe bakanakunganira mu gihe utishoboye inzego zose rero hariya serivisi urayibona kandi ku buntu niyo mpamvu twasabaga abantu abaduha abantu amakuru mu gihe umuntu ahohotewe ukamusanga hariya amaze guhohoterwa mufate umwegereze kuri Isange cyangwa se umutware ku bitaro muri buri karere kose ku bitaro bya leta hariho Isange muri buri karere hariho tuvuze nk'urugero nko muri Nyarugenge biri ku Muhima Kacyiru muri Gasabo Kanombe cyangwa Masaka ku bitaro bya Masaka n'ahandi mu bitaro byose bya district usangaho Isange One Stop Center ikindi nongeraga gushishikariza abantu hari igihe umwana asambanwa cyangwa se umuntu agasamba cyangwa agahohoterwa noneho mbere aho kwita bamufata ngo bamutware bakabanza kumutunganya ugasanga babanje koza umwana
ugasibanganya usanga nyine wote batari yakarabye batu bati ntatwara umwana asarya ibyo wamusanzemo yaba ari iyo myenda bamuhohoteye yambaye yaba nibimenyetso yaba nk'umukarabye umutware uko ameze n'imyenda yarafite niho abaganga bazabasha cyangwa se ubugenza cya kubasha kwegeranya ibyo bimenyetso twabikanguriraga cyane cyane abaturage kubera ko akenshi dukunze guhura n'ikibazo nubwo baza hari igihe bazi ibimenyetso ubwabyo aribo babyisibanganirije bamukarabije bamuhanaguye cyangwa se imyenda bayikuyemo bakazana indi rero nicyo navugaga hari inzego zashyiriweho rwose ndetse n'amaje mu gihe ufite ihohoterwa ryo mu rugo cyangwa iryo ari ryo ryose wakorewe kuko ikorera ihohoterwa ushobora gukorerwa mu rugo cyangwa rigakorerwa no hanze no mu kazi ribamo ahari hose ushobora gukorerwa iryo hohoterwa ushobora kwegera amaje nabo hari umukozi w'amaje ushinzwe gukurikirana ibibazo bijyanye n'ihohoterwa iryo ryose icyo gihe aragufasha tukakugira inama tukakuyobora inzira ugomba kunyuramo muri ya mategeko abiri mubona iyi gahunda yo kugana ibyo bigo bitandukanye se bishobora gufasha mu butabazi cyangwa se mu kubasha gukurikirana uwahohotewe ndetse no kumukurikirana mu mategeko ariko uwo nguwo akora ibyo hohoterwa kumufasha kumukurikiranira urubanza rwe n'ibindi bitandukanye mubona nibura hari intambwe imaze guterwa cyangwa se abantu bamaze kubisobanukirwa ku buryo yumva ko umwana we yahohotewe yamenya kugana izo nzego mu buryo bw'amategeko barakoze bamaze kubisobanukirwa kuko urebye Isange One Stop Center cyangwa se urwego rushinzwe gufasha abaturage bahuye n'ihohoterwa bakorera ku bitaro iyo tugiyeyo tukareba nk'abaje bagana Isange tubona ko bamaze kwisobanukirwa urebye abo abaganga bavuye bahuye n'ihohoterwa kuko bo umuntu wahuye n'ihohoterwa akagera ku bitaro ahabwa serivisi y'umwihariko kuko hari inzu agomba kwakirirwamo hari icyumba agomba kubamo ahabwa ubufasha bwihariye ndetse akagira n'umuganga umukurikirana wihariye iyo urebye rero abahohote wenda ntabwo mfite statistike neza ngo mbikore mu ijanisha ariko iyo urebye muri rusange nko mu murenge ufashe nk'umurenge ukareba nka raporo muri ribu bafite ukareba n'izo muri no kuri ribu yo muri Isange usanga benshi izo dosiye zaragiye ziva muri Isange ibyo bikaguhamiriza yuko byibuze uwahohotewe amaze gusobanukirwa ko hari serivisi itangirwa muri Isange kandi Isange ntabwo ifasha mu rwego rw'iperereza gusa nk'uko Nadia yabivuze bifasha no mu buryo bw'ubutabazi bw'ibanze muri ya masaha atarenze 48 wa muntu wahohotewe ashobora no guhohoterwa n'umuntu atazi n'uburyo ahagaze mu ku mubiri we ashobora kuba yamwanduje ashobora kuba wenda ari umwana ushobora gusama yamuteye inda itateguwe icyo gihe bashobora kumuha imiti yihuse imubuza kwandura cyangwa se ituma adasama yandi itateguwe ibyo rero bikorwa n'umuganga wihariye ushinzwe kwita kuri abo bantu bahuriye n'ihohoterwa muri rusange bamaze kubimenya kandi n'abatarabimenya uko tugenda dukora ubukangurambaga n'ubu ngubu wenda hari abari bwiyongereho babimenye ni ukubakangurira yuko izo serivisi zihari kandi zirakora neza bibyara umusaruro gusa icyo nakongera ku cyo madamu Procureri yavuze icyo wari wamubajije kijyanye n'uburyo abantu bashobora gutinyuka kuvuga ko bahohotewe iyo tugiye mu ihohoterwa risanzwe rikorerwa mu ngo urugero turubona cyane cyane ku bagabo nta mugabo upfa gutinyuka kuvuga ko yahohotewe mu rugo rwe ariko umuntu ajya kubimenya ari uko dosiye yabaye ndende ikibazo cyakomeye cyane ibinyamakuru byanditse ariko iri hohoterwa rikorerwa mu ngo akenshi ryakorewe abagabo ntabwo abagabo bakunda gutinyuka kuvuga ihohoterwa ndetse n'abo bana bavuga ngo bahohotewe n'abo mu miryango
ntabwo bikunze kuvugwa kuko imiryango iramucecekesha yego ariko icyo nshaka ko ukuvuga niki nuko itegeko riteganya yuko umuntu uhishira umuntu wahohoteye undi nawe abihanirwa ubwo rero turakangurira umuntu wese urebera ihohoterwa ryabaye ntatanga amakuru yahishiriye ihohoterwa turamubwira yuko nawe itegeko rizamugonga ahanirwa icyaha cyo guhishira uwahohoteye uwahohoteye undi ubwo rero ubwo wenda nabibwira yuko nahishira akamenyekana bikamenyekana ko yahishe amakuru kandi yari asanzwe abizi ntagaragaza umunyacyaha icyo gihe nawe namenyekana urwego rw'ubugenzacyaha ruzamukurikiranaho icyaha cyo guhishira uwahohoteye undi aho ngaho si ubwo niba ari umubyeyi wabihishiriye umwana warahohotewe umubyeyi nawe arakurikiranwa ibyaha umwana asigara he hafashwe ikima aho ngaho niba umubyeyi nawe yakurikiranwa agasanga yagize uruhare muri kwa guhishira icyaha kandi wenda niba wari uruhare n'umubyeyi w'umwana kubera za nyungu twabonye imbere zo kuvuga ngo wenda uwohoteye ni umukire n'uyu afite n'ibi n'ibisi ngombwa ko njya kumutanga icyo gihe umwana asigara he icyo kibazo mbajije ni nk'uko wambaza ngo umubyeyi yishe umuntu cyangwa se yibye cyangwa se akoze ikindi cyaha abo umuryango we urubyaro rwe rusigara he icyo ni nk'icyaha nk'ibindi umubyeyi wakoze icyaha ntabwo itegeko rimworohera ngo ni uko ari umubyeyi riramutwara ubwo nyine umwana ubundi itegeko ry'umuryango riteganya yuko inshingano zo kurera zifitwe n'abashyingiranywe bombi cyangwa se n'ababyeyi bombi iyo umwe adahari inshingano zisigarana uwo bashyingiranywe ubwo nubwo muri make niba ari umugore ugiye gufungwa cyangwa se ukurikiranywe umugabo nyine agomba gusigarana izo nshingano zo kurera uwo mwana niba ari umugabo ugiye umudamu we arasigarana izo nshingano ariko ntabwo twavuga ko ngo kubera ko ari we wari witaga ku bana ngo tumureka kandi yakoze icyaha ubwo nagira ngo byumvikane neza ko abantu bakwiye kubyumva ko itegeko nyine rikora icyo rigomba gukora ntabwo ashobora kugenda gukora amarangamutima runaka ngo byumvikane ko kuba warayishimiye ibyo uri umubyeyi bizagira ibindi bihano we bikurinda hanyuma rero ku murongo wa telefone ushobora kuba hari icyo wifuza kuba wabaza cyangwa se wakongeraho cyangwa se byaba n'inganizi ku bigendanye n'ibi byaha cyangwa se n'iki cyagendanye no gusambanya abana muri rusange ushobora no kuba rero nawe waranahuye nacyo ariko wumva hari icyo waganirizwaho cyangwa wabwirwa kuri izi kuri telefone yacu ku murongo wa telefone waduhamagara utubwire nta kibazo cyane kuko nimero yacu irimo iragenda idusatira ni kuri 0785386462 ntabwo twihariye ijambo rero habaye hari uhari rwose wifuza kugira icyo atubwira ashobora kuza kuduhamagara ku murongo wa telefone ndetse ushobora no kuza guca kuri iyo nimero ariko ku buryo bwa WhatsApp nawe ukaza kuza kutwandikira hanyuma tukaza kuza kureba ubutumwa bwanyu bwagiye buza cyangwa se tukumva ku murongo wa telefone niba hari umuntu ugira igitekerezo aduha nawe tukamwakira sinzi kuri tekinike abaye ahari ariko abaye atanahari nabwo twanakomeza cyane kuri minota yacu iza kuba igenda idusakira tugasubira kuri Nadia gatoya hari ibyo mubona ababyeyi basabwa cyangwa se mubona sosiyete isabwa kugira ngo mbere yuko dukomeza reka twumve umuntu uri ku murongo wa telefone yagiye reka ubwo dukomeje kuri Nadia rero telefone ndumva agiye umubyeyi arasaba iki kugira ngo ibi byose nawe yumve yuko ari ibye cyane ko hari ababyeyi muri iyi minsi bameze nk'ababaye televiziyo batari kwita kuri ba bana babo rimwe na rimwe usanga bashobora no kumenya ko umwana wabo yahohotewe nyuma ya murakoze ikintu kinini dusaba umubyeyi ni ukubahiriza inshingano ze nk'umubyeyi umwana haba ku bijyanye n'uburere haba no gukurikirana abana ahanini akenshi abana ntitubaharire abandi bantu nk'uko babivuze ati ushobora kumuha umukozi akamwoza akageraho naho yamwangiza akamusambanya ariko umubyeyi ntabimenye icyo dushaka ni uko ababyeyi inshingano yo kurera batayiharira undi muntu ikaba iyabo ukaganira n'umwana ku buryo umwana akwisanzuraho ku buryo umwana amakuru yose yaba ari meza yaba ari mabi ayamukoreweho yose abasha kukwisanzuraho kubikubwira ndetse ikindi twasaba ababyeyi ni ukuganiriza abana kubaba hafi kubasobanurira ko
kwirinda umuntu wese wabakoraho akamusamba akamusobanurira akamurinda waza wese akubwira bino waza ashaka kugusambanya umubyeyi akabiganiriza umwana bitazaba ku mwana umwana atabizi yego ikindi twakangurira ababyeyi nuko udahishira kuko kenshi hari igihe usanga umwana kenshi ababyeyi bamuzana ari ku mwana yatwise donc atwite bakamuzana kubera ko bamuzana kwa muganga kumukurikirana ugasanga kwa muganga nibo bafasha umwana kuko babonye ko afite imyaka iri munsi ya 18 ari umwana none abaganga bakamujyana muri isange kugira ngo babashe kumenya ese ko ku mwana yasambanyijwe ate ababyeyi ugasanga barabihishiriye kandi bazi ku mwana afite imyaka iri munsi ya 18 rero turasakangurira ababyeyi kudahishira icyaha niyo umwana yaguhisha uramutwara kuri isange bakamuganiriza bakabikurikirana bo bafite uko bamuganiriza ku buryo n'uyu mwana yaba yabiguhishe abikubwira ikindi nakangurira abaturage muri rusange ni kutareberera ihohoterwa yaba ririkorerwa mu ngo urabona ko muri no minsi ihohoterwa rikorerwa mu ngo riri hejuru cyane yego kandi wajya kubaza abaturage ukavuga atari ko ruriya rugo n'ubundi rusanzwe rurwana basanzwe barwana ujya kumva nijoro bariho barakubitana cyangwa kumva umugabo arakubita umugore n'abana cyangwa kumva umugore yaje yasinze akaba ari urugo rusanzwe ruzwiho ayo makuru atari meza mu mudugudu ariko ejo ukajya kubona ukabona umugore yapfuye ukajya kumva ukabona umugabo bamutemye ibyo rero ntabwo abaturage twakabirebereye kubera ko turo tubona ingaruka ziro zivukamo amakimbirane amaze igihe kinini agira akabyara urupfu akabyara kwicana akabyara gukomeretsanya ikindi kandi kinakomeye abana bavukiye muri ayo makimbirane bakuriye muri ayo makimbirane bagira ihungabana kuri bo ku buryo bibahungabanya ndetse n'umuryango muri rusange ni byiza ko rero abaturanyi nabo batareberera ingo zifite ibibazo inzego z'ibanze bakareba ingo zifitanye ibibazo bakabivuga hakiri kare byaba ari ibibazo bikomeye bakaganirizwa abisubiyeho bakisubiyeho ariko utisubiyeho nanone agakurikiranwa ikindi nshaka kugira hari abantu bunga abantu b'abaturage ugasanga umuryango uri urunga umwana wasambanijwe baramunga n'uwamusambanije ngo azatanga indezo ugasanga baje kurega nko muri maje ari uko wa muntu yanze gutanga indezo ariko mbere ntibabivuze ugasanga baje nyuma rero turashaka ngo ku cyaha cyo gusambanya cyacyo cyo kihohoterwa nta kunga kubamo wanakomeza wenda no mu butumwa mu masegonda make ubutumwa bwawe bwa nyuma asigaye tukanakomeza no kuri ya mbere tukaza no gusoreza no kuri madamu Prokire ya murakoze ubutumwa natanga ni uko icyaha cy'ihohoterwa cyangwa se icyaha cyari muri rusange kigira ingaruka ku muryango nk'uko nari mbivuga hari abana bahura n'ihungabana ryo mu mutwe ugasanga cyangwa se abana bataye ingo baje bagiye mu mihanda kubera ko iwabo bahora mu makimbirane abana bakananirwa kubije ugasanga abana bigiriye mu mihanda abana bakanywa imogi cyangwa se ibiyobyabwenge kugira ngo bumve ko barara basinziriye batumva induru y'ababyeyi babo bigira ingaruka z'ubukungu bigira ingaruka ku gihugu no ku muryango muri rusange dusaba abantu rero kwirinda ihohoterwa iryo ari ryo ryose ndetse dusaba abantu kubivugaho babibonye kutabihishira mbere hari utumwe ufite nawe wagenera umuryango nyarwanda urubyiruko abakiri bato muri rusange mu kwirinda ihohoterwa nshaka kuvuga ku kintu kijyanye wenda n'ibibazo nagiye mbona kenshi muri isange mu gihe cy'ifungura ry'amashuri wasangaga hari ibibazo twakiriye by'abana b'abanyeshuri batoye batewe inda bagiye ku mashuri ibi mbivugiye kubera ko nyuma y'uko ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bivuze yuko amashuri ashobora gufungurwa mu ruku kwezi kwa cumi ubwo ni ukugira ngo dukangurire ababyeyi yuko b'abana baba bavuye mu rugo bagiye ku mashuri baba bakwiye gukurikirana niba umwana igihe aviriye mu rugo niba ageze no ku ishuri amahoro yego
kuko abenshi bava mu rugo bagakata izindi nzira mu mota aramutwaye umunyonzi mu taxi mane ugasanga yahohotewe muri izo nzira abana ababyeyi rero turabashishikariza yuko bakurikirana babo bajya ku mashuri bakamenya neza niba bageze ikindi nongeraho ni kimwe cyuko umuntu wenda ashobora guhohoterwa akabura uko abivuga ariko ashobora kwifashisha umurongo wa telefone utishyurwa hari umurongo wa telefone 335 12 yego uwo ni umurongo uhamagarwa mu gihe umuntu yahohoye n'ihohoterwa ryakorewe mu rugo yaba ari umugore wahohotewe cyangwa umugabo cyangwa irindi rihohoterwa ryabereye mu rugo hari n'indi ya 3329 ushobora guhamagara wahuye n'ihohoterwa ariko iyi ni ya Isange ushobora guhamagara ukeneye serivisi za leta za Isange kugira ngo ukorerwe ubutabazi bw'ibanze yego urakoze cyane twasabye kuri madame Proke n'abantu bakumwa ufite wenda buza kuza no kumvikana n'ubw'abagenzi wawe ugenewe nyine abo ibi byose bireba yaba ari gukorera ihohoterwa urikorerwa ndetse n'umunyarwanda wese kugira ngo yirinde ibi byaha murakoze ubutumwa naha abatumva bose ni uko ihohoterwa rishingiye ku gitsina ari ibikorwa twabuze bishobora kuba bikorerwa ibikorwa bikorerwa umubiri nko gukubita gukomeretsa abantu bakarwara bakarya ibipunsi imigeri ndetse bamwe bakicana ku mitungo nk'umugabo akagurisha imyaka cyangwa se umugore cyangwa se amafaranga ntayerekeye uwo bashakanye bikaviramo kutumvikana mu rugo amakimbirane ibyo byose rero nibyo bituma mu ngo haba ibibazo biganisha no ku rupfu abana twabonye ko cyo gusambanya abana nacyo cyanteye intambwe ndende bigeze naho ababyeyi cyangwa se umubyeyi asambanya umwana yibyariye muri ibihe izo kese nazo zirahari bivuga ngo hari aho umuntu butangiye kugenda bushira aho umubyeyi ahangara umwana ubutumwa rero natanga ku badukurikiye bose ni uko igikorwa cyose umuntu akora agombye gutekereza n'ingaruka ingaruka kandi noneho zirimo n'igifungo ibihano bikakaye igifungo cya burundu bivuga ngo niba uri umugabo wari wubatse cyangwa umugore ajya gufunga burundu kuvuga ngo iterambere ryawe ry'umuryango n'iry'igihugu byose birahazaharira twirinde rero kandi dukumire ibi byaha reka tubashimire rero mwese by'umwihariko tubashimira ko ubutumwa bugejeje ku banyarwanda ko badukurikiye icyo kandi cyane ko ari n'ubutumwa bw'ingenzi ubwo turashimira Kanimba Nadia wakoze cyane kuva muri Maji Nyarugenge ndetse dushimire Kanimba Abeli Maji ya Kamonyi wanadusuhuriza wa Kamonyi hanyuma dusoreze no kuri Procurere mwakoze cyane ubwo n'ikindi gihe rwose ni karibu ahangaha nk'uko bisanzwe ubwo dushimire na mwese twabanye muri gahunda zose z'ibiganiro bya radiyo ndetse na televiziyo Isango Star n'ubundi muraza gukomeza n'ibindi biganiro nakagaruka tuzakomeza kugenda tubana mu bukangurambaga butandukanye Imana ikomeze ibarinde.